A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti zanjye, inshuti z'amateka nyakuri TV, byahindutsemo amateka nyakuri kabiri bicaga TV. Nagira ngo muri aka kanya tuganire, nongere mbahamagare tuganire nk'uko bisanzwe, ariko ntabwo navuga ko ari ibisanzwe, ahubwo ni ibidasanzwe, kuko nk'uko mubizi ndi mu kaga gakomeye, ariko nkomeje kuba intwari kandi nzakomeza kuba umugabo, ntabwo nzapfa ndi imbwa bicaga baba. Niko nababwiye, FPR yakwica abana banjye, yakwica umugore wanjye, yamutobanga ikamukora ibiki, njyewe ndahangaha kubera Abanyarwanda, kubera mwebwe Abanyarwanda, ndahangaha kubera ubumwe bw'Abanyarwanda, ndahangaha kugira ngo Abanyarwanda tugire igihugu cyiza, ndahangaha kugira ngo Abanyarwanda dukureho igitugu, ndahangaha kugira ngo Abanyarwanda dukureho iterabwoba, ndahangaha kugira ngo Abanyarwanda tube Abanyarwanda twese kimwe mu gihugu cyacu. Nicyo kimbesheje ahangaha. Ntabwo ndahangaha ku bindi, sindahangaha kubera amafaranga nifuza, sindahangaha kubera ubukire nifuza, sindahangaha kubera ubutegetsi nifuza, nk'uko bamwe babatekereza bajya bambwira ngo ese urajya muri ibyo ngo uzaba depite, uzaba iki. Nge ndahangaha kubera amaraso y'Abanyarwanda yamenetse, ntifuza ko azakomeza kumeneka. Abanyarwanda, ngira ngo mwese icyo kintu tucyumvikaneho, munyumve neza. Rero abakomeza kuntera ubwoba bavuga ngo abana bawe ngo mu kaga, ngo umugore wawe ngo, ndagira ngo mbiyame, nongere mbiyame bwa kenshi, ntazagire umuntu wongera kumbwira ibyo ngibyo. Niba nyine narahagurutse nkavuga kubera Abanyarwanda, ntabwo nzananirwa kuvuga kubera abana banjye, sinzananirwa kuvuga kubera umugore wanjye. Icyo cyo mukimenye, mumbabarire kandi mume ntuze. Ibyo kunkanga mubireke, kuko sinkangika bicahaga Abdallah, sinkangika. Icyo cyo mukireke, mubyumve rwose, mumbabarire, mubyumve kandi mumbabarire rwose, simbanga, ariko njye mumbabarire mu by'ukuri mubyumve. Ntago ndi umuntu wo kuroha abana banjye, ariko sindi n'umuntu wo kuba igicucu ngo kubera ko abana banjye bishwe cyangwa bagize gute, bafunzwe. Si kubera ko umugore wanjye ari guteswa, kuko n'ubundi baramutesa kubera ko ubwo atesa abandi Banyarwanda bose, si bo bonyine bateshejwe. Hapfuye abana benshi, hapfa abagore benshi, hapfa abagabo benshi, mwahunze muri benshi. Nta mpamvu n'imwe yo kuntera ubwoba. Nitwa Bicaga Abdallah, icyo cyo mukimenye, mucyumve neza. Ndarangije kuri iyo sujet. Reka mbanze nanone shimire Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi.